uyu munsi nibitegereza ubuzima gyewe nawe tubayemo uraza gusanga imiryango twavukiyemo tukanakuriramo hari uruhare runini ifite mu kuba bwarabaye bubi cyangwa bwiza umuryango ni itsinda ry'abantu bafitanye isano rigizwe n'ababyeyi ubwo ni umugabo n'umugore aribo papa na mama hakiyongeraho abana babyara n'abamaze kubana iri ni ryo pfundo cyangwa se umusingi w'igihugu kugira ngo tugire igihugu umugabane n'isi yose muri rusange byose byahereye ku muryango mu ibarura riheruka gukorwa ryagaragaje ko abaturage dutuye isi uyu munsi turi gusatira miliyari 8 muri 2020 gusa miliyari 7 na miliyoni 794 n'ibihumbi 798 n'abantu 739 nibo bari batuye isi ugereranyije nuko twanganaga muri 2019 twiyongereyeho ku gipimo cya 1.5% ubwo ni miliyoni 81 ibihumbi 333 n'abantu 639 muri izo miliyoni 81 n'ibihumbi 333 n'abantu 639 ziyongereye ku baturage batuye isi muri 2020 harimo na ishami mihigo Orient hari bikicyegeranyo cyahariwe ishami mihigo Orient ni umwana w'umuhungu uvuka mu muryango w'abakobwa batanu bahuje isano aribo ineza mihigo Keti Ornis neza mihigo Kesi Ornella inema mihigo Oana imena mihigo Teila Oriana na ihirwe mihigo Ola Manuela Tiana aba bose bakaba babyarwa na mushinzi Imana Emmanuel na murenzi Odette ni umuryango uhorana urugwiro ukarangwa n'urukundo kubana neza n'abandi byo babigize nk'umwambaro ibyishimo by'uyu muryango byaje gusendera tariki ya 21 z'ukwa 8 2020 ubwo inkuru nziza y'uko umuhungu wabo wa mbere abonye izuba yasakaraga ku isi yiswe ishami mihigo Orient bisobanura or ni metale précieuse Orient ni zahabu yaraje ahindura byinshi muri bo uyu munsi kandi bakavuga ko ari umunsi isezerano basezeranyijwe n'Imana ryari risohoye iki gihe byose bijya gutangira nka Women TV twari duhari gahunda yacu kwa gukusanya amateka ya Prince Orient ari nabyo muri kubona ubu uru ni urugendo twatangiranye na mama wa mutwite mama Orient akimara kubwirwa na muganga uko atwite umuhungu nkuko abyivugira yabigize ibanga rikomeye impamvu nta yindi nuko yifuzaga kuzatungura umuryango we ngiye kwa muganga muri ekografi bambwira ko ntwite umuhungu numva mbese kubyara ni byiza umwana wese aba ari umugisha ariko iyo ugize amahirwe ukagira umugisha wo kubyara ibitsina byombi biba ari akarusho ndabyibuka ngeze mu rugo abashiki be barambaza twite iki ndabyanjye ntabwo muganga abashije kubibona ariko utahanze ababwira nagira ngo mbakorere agasurprise gusira ibanga nubwo yari bitse ariko ntibyari gukunda yuko ataribwira umuntu n'umwe ubuheta bwaba ariwe neza mihigo Kesi Ornella ariwe Tesi usa naho ari umunyamabanga we cyane ibi yari yarabibwiwe Oria nizina rigizwe n'inyuguti eshanu ryitwa abana b'abahungu isesengura n'ubushakashatsi byakozwe byagaragaje ko umubare waba Oria ari gatatu akaba akunda amabara ari mu burundu ndetse na pink mu gihe ababaye akenera kwerekwa impuhwe nyinshi yifuza kuba mu buzima bumuhaye umutuzo akunda gushimisha abantu guhabwa inama ndetse no kuzitanga uko byagenda kose Oria ntajya ava ku bintu ngo arekure ashobora gutsindwa ndetse yakajya hasi cyane ariko arongera akagira imbaraga zo kongera kugerageza tariki ya 23 z'ukwa 8 2020 inshuti n'abavandimwe barateranye biteguye guha ikazi igikomangoma Orea cyavutse mu muryango wa mushinzi Imana Emmanuel na murenzi Odette byari ibyishimo kuri bose ukaba umunsi witangiriro ryo kubaho ubuzima butandukanye n'ubwo uwo muryango wa rusanzwe urimo guhera uwo munsi wa tariki ya 21 z'ukwa 8 2020 twatangiye kubara ukwezi kwa mbere kurashira ukwa kabiri ukwa gatatu ukwa kane tugira muri kimwe cya gatatu cy'umwaka twinjira mu kwezi kwa gatanu kwa gatandatu kurashira ukwa karindwi n'ukwa munani birashira tugira muri bibiri bya gatatu by'umwaka ukwa cyenda kwarashize ukwa cumi n'ukwa cumi na kumwe nabyo birashira Orient akiri umwana ufite igikundiro n'ubwiza bidasanzwe ku munsi wa 364 nibwo batangiye kumutegurira ibirori by'izi isabukuru y'umwaka amaze avutse ni umunsi bashiki be bitabiriye bifuza gufata ifoto y'urwibutso bari kumwe na musaza wabo uyu munsi kandi nibwo bamuhayeho mesaje zimwifuriza isabukuru nziza izimukomeza kandi zikamwibutsa yuko akunzwe nabo cyane
ndareba nabwo numvaga haza gahungu cy'abakobwa batanu byarantunguye especially biranshimisha cyane Tariki ya 21 z'ukwa 8 2021 Oya yari amaze umwaka avutse mu bwami bwa mushinzi Imana Emmanuel na Murenzi Odette ariho havuka igikomangoma Oya ahateraniye imbaga y'abantu benshi bari biganjemo abana ababyeyi ndetse n'urubyiruko bose bateranyijwe no kumwifuriza isabukuru nziza uyu munsi kandi nibwo papa w'abana yafashe umwanya ashimira by'umwihariko kumufasha we kubw'ubwitange n'imbaraga yashyizemo kugira ngo uyu munsi ube mwiza mu magambo avugwa n'ababyeyi bombi humvikana uburyo bishimye impano bahawe n'Imana impano y'umwana w'umuhungu wabo ariwe mihigo ishami Orient nkimara kumenya ko ntwite umuhungu twari tumaze igihe twifuza kandi dutegereje numvise ibineza neza bidasanzwe suko ibyo byishimo ntari narabyumvise no kubandi ariko noneho cyari ikintu gishya kibaye muri famiye yacu n'ikimenyimenyi rero byarananiye kubimubwira mukorera surprise nasanze ntimbimubwira azahita ajya kubivuga kuri Women TV bigatuma rero inkuru imenyekana cyane abantu bakanezerwa mbere y'igikorwa so narabimuhishe rero nawe nk'uko mwese mwabyumvise babahamagara ngo mama tete yabyaye muhungu na sheri wanjye nawe nicyo gihe yabyumviye byaramutunguye wari umunezero udasanzwe byari ibyishimo ku muryango wacu nkimara kubimenya iyo nkuru ngezeho nabanje umubabaro tari umubabaro w'umujinya ahubwo umubabaro uvanze n'ibyishimo icyambere kubera ko ari njye wamujyanye kwa muganga ariko ntazi ko agiye kubyara bakambwira ko abyaye byabanje kunkora mu mutwe nk'umupapa cyangwa se nk'umugabo bumva ari ibyo gakwiriye gutegura yuzi ko hari igikorwa nka kiriya gikomeye kigiye kubaho natunguwe nabyo mbabazwa nuko ntabimenye ngo ngire ibyo naba nashyize ku murongo mbere yuko ibyo biba kandi buri wese ngira ngo byamubaho ntabwo ari umubabaro w'agahinda bakunze bavuga ngo wakunje umunya wari umubabaro nuko hanyuma rero nyuma yaho twararyohewe cyane narishimye ntangira gutekereza akado namuha ababeshye nta kado uwo munsi namuhaye ko ntayo nagombaga kubona kubera emotion nta kado nigeze muha ariko ntekereza yuko rishobora kuba ari dene nzishyura ariko nta kibazo ababyeyi be bose bahurize kuko bamwifuza kuba umugabo ukomeye agakora ibikorwa by'indashyikirwa Orient ni indererwamo ababyeyi be bireberamo bakabona intwari y'ahazaza mihigo bamwifuza kuzaba umugabo uhiga imihigo kandi akayigura ishami kandi umuryango umwifuza kuba nk'igiti cy'inganzamarumbo kizagaba amashami y'urukundo ibyishimo imibanire myiza ndetse akabera benshi amaboko iyo urebye uko uyu muryango ubanye uburere n'urukundo rubyara rwabo rufite ugiraho rubikomora na ababyeyi bahora bakundana bakihanganirana kandi bakanafatanya muri byose abana babo bose babafata nk'abagaciro ku buryo ubwabo babaza uko bagereranya nabo baragenekereza bakabagereranya na zahabu ariyo mpamvu amazina yabo yose afite ahuriye na Or twabisobanuye haruguru ni Ornize Ornella Oana Oriana Ora ndetse na Orient Nicyo ababyeyi by'umwihariko bifuza kuri Oya azakora iki azitwara te umunsi yatangiye kumva nk'uwazama wenda nk'urugero nkagira nk'Imana hari udufilimu umuntu aba yaragiye areba hari udutabo umuntu yagiye areba numva ntazabura umuntu muha ashobora gufataho reference wabaye umugabo avuye hasi kindi agomba kugira indangagaciro yo kwigira numva nyine n'umugabo ari iby'ingenzi nzamubwira kandi ntekereza yuko mu byo namwifurijeho kuri uno munsi ku isabukuru ye
namubwiye amagambo ateye gutya arambwiye ati rero rien none wujuje umwaka ariko mu byukuri reka ngira isengesho nsenga cyangwa se ngira icyo nsaba Imana n'ingenzi Imana izamuha amaboko izamugire mugari muri byose izamuha ubwenge ngo izamuha ubushobozi izamunezeza kugeza abaye umukambwe Imana yo mu ijuru numva none na sengesho ryo kumwifuriza kuzamubona afite amaboko magari. Iki ni igice cya mbere cy'ubuzima bwa Oya kuva bamutwite kugeza afite umwaka umwe. Tuzakomezanya n'ibindi. Twe turi Women TV tugane tugufashe kuri mu rwibutso rw'ubuzima bwawe mu buryo bwose kandi wishimiye. Kendeye amasezerano ndabashimiye.